nyakubahwa perezida wa sena banyacyubahiro mwese ntangiye nkomeza imiryango y'abanyapolitike bishwe muri jenoside yakomere abatutsi kubera ko batemeraga umugambi wa jenoside wo gutsemba abatutsi bigatuma leta yabicanyi nayo ibahitana ndihanganisha n'imiryango y'abatutsi barenga 14 biciwe mu mujyi wa Kigali bakaba bashyinguye muri urwibutso rwa Rebero. Ikiganiro cyanjye ndagira ngo nkiganishe nk'uko babivuze mu magambo make kukwerekana uburyo amashyaka ya politike yabaye igikoresho cyo gukwiza ingengabitekerezo ya politike mvangura bwoko yagejeje u Rwanda kuri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Nyakubahwa perezida wa sena iyo dusesenguye inyandiko zitandukanye zaba izaciye mu itangazamakuru cyangwa izandikwaga n'amashyaka ya politike yari yagiye mu cyiswe Hutu Power zijyanye n'uburyo jenoside yateguwemo ndetse n'amagambo yagiye avugirwa muri za mitingi z'ayo mashyaka dusanga gahunda yo gutsemba abatutsi bose no kwica umuhutu urwanye gahunda cyangwa utayitabira iri muri uwo mugambi wa jenoside. Haramayiri abapfo bya jenoside yakorewe abatutsi bakunze kwifashisha muri iki gihe avuga ko perezida Habyarimana yarengeye abatutsi ko ku butegetsi bwe ntacyo bari babaye. Abo bantu bavuga ibyo bakabikoresha banandika ko FPR inkotanyi ariyo yazanye ibibazo mu Rwanda. Ibyo turabisoma buri kanya ku mbuga nkoranyambaga. Nyamara ibi ni ibinyoma byatumye n'abo banyapolitike twibuka uyu munsi bicwa. Ndagira ngo mbahe ingero ebyiri zishingiye zigaragaza uburemere bw'icyo kinyoma. Urwa mbere ni uburyo perezida Habyarimana ubwe yatotezaga abatutsi na mbere y'uko aba perezida w'igihugu. Hari ibaruwa perezida Habyarimana yanditse ariko yari atari aba perezida yayanditse ari minisitiri w'ingabo n'abapolisi niko minisitiri yitwaga ayandika ku itariki 26 z'ukwa 9 1969 ayandikira ababurugumestiri bose bo mu Rwanda. Dore ibyo yababwiraga. Impamvu y'iyo baruwa ubwo ntangiye kuyisoma uko ivuga nyuma wenda ndabivuga mu magambo make yandi. Impamvu igenzura ry'impunzi n'abanyamahanga. Bwana burugumestre ndakwibutsa urwandiko nimero 21-01 rwo kuwa 26 z'ukwa 2 1966 rwakumenyeshaga imyifatire wakoresha ku byerekeye igaruka ry'impunzi z'abanyarwanda zigaruka mu gihugu. Iryo garuka rinyuranyije n'amategeko, niyo mpamvu ugomba kubagenzura ubyitayeho kugira ngo iryo yinjira ryonona amategeko rihagarare burundu. Witondere kandi ibaruwa ry'abanyamahanga bari muri komine yawe bitume ubigeraho neza. Abanyamahanga bavuga cyane cyane ni abatuye mu mijyi no muri za santere z'ubucuruzi. Tangira kubabarura ukibona uru rwandiko maze igisubizo cyawe nzakibone vuba bidatinze bimenyeshejwe nyakubahwa perezida wa Repubulika. Iyo ni ibaruwa Habyarimana yanditse nababwiye muri 1969. Numva kuvuga ibintu bibiri by'ingenzi kuvuga ko impunzi z'abanyarwanda ziri hanze zitagomba kugaruka mu gihugu ko binyuranyije n'amategeko, ariko icya kabiri ko abo batutsi bamuhanga ni abanyamahanga barabita ntibagomba kugaruka mu gihugu kuko ari abanyamahanga. None se niba muri 1969 Habyarimana wari utari aba perezida yaratotezaga abatutsi atyo abima uburenganzira bwo kuba mu gihugu cyabo abita abanyamahanga akabikora ari minisitiri ushinzwe ingabo z'igihugu na polisi, muratekereza ko amaze kuba perezida wa Repubulika aribwo yahindutse abamuzima? Ntabyabayeho.
nagira ngo mpere ku rugero nibutse ko kimwe mu byaha bigize genocide nkuko biteganywa n'amasezerano mpuzamahanga yo muri 1948 ateganya ko gushyira abantu cyangwa itsinda ryabo ushingiye ku bwoko kabashyira mu mibereho mibi ugamijwe ko bicwa n'iyo mibereho mibi ubwabyo iyo politike iba igize icyaha cya genocide. Urugero rwa kabiri ni bijyanye n'ikandamizwa ry'abatutsi mu mashuri none wabyarimana yakoze agifata ubutegetsi. Nabaha urugero rw'uburyo mu myaka itatu ikurikirana agifata ubutegetsi yimye imyanya ku buryo bugaragara abanyeshuri b'abatutsi kuva muri 1974 kugeza muri 1977 ndafata kaminuza y'u Rwanda gusa mu myaka itatu murumva hari amazi umwaka umwe agiye ku butegetsi abanyeshuri barangije kaminuza icyiciro cya mbere n'icya kabiri bose hamwe ni 501 mu myaka itatu muri abo 501 abatutsi bari 21 gusa bane kubaha nifuje guhera kuri izi ngero ebyiri za politike y'ikandamizwa ry'abatutsi kugira ngo cyane cyane abakiri bato bakunze gusoma ibyandikwa harimo ibinyoma byinshi bamenye ko nubwo genocide yakorewe abatutsi yatangiye gukorwa ku bwinshi guhera tariki 1994 ariko intandaro yayo cyangwa imbarutso yayo iri mu mateka ya kera kandi iteka byakorwaga n'amashyaka ya politike ari ku butegetsi nkomereje hano mu myaka ya vuba ijyanye n'uruhare rw'amashyaka ya politike mu itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya genocide yakorewe abatutsi hagati ya 1994 icya mbere twavuga nuko amashyaka yashishikarije urwango n'iyicwa ry'abatutsi akoresheje inzego zose ku isonga haza ishyaka rya MLND ryifashishije umwanya ryamaze riyobora igihugu nk'ishyaka rimwe rukumbi rikoresha inzego za leta mu icengezamatwara yo kwigisha ingengabitekerezo y'urwango n'iya genocide. Nibutse ko guhera mu mwaka w'1975 kugeza muri Kamena 1991 mu Rwanda hari ishyaka rimwe rukumbi rya MLND abanyarwanda bose bagombaga kurijya mu byanze bikunze. Muri Kamena 1991 nibwo itegeko nshinga ryemeye ko hajyaho amashyaka menshi. Nyuma yo gushingwa kw'amashyaka menshi atanu niyo yabanje ariyo MDR, PSD, PR, PDC na PSR. Aya mashyaka atanu akimara kujyaho yahise ashyiraho amabwiriza y'ubwumvikane agamije kuyafasha guhangana na MLND. Noneho yibumbira mu ihuriro rimwe yise mu Gifaransa Force Démocratique du Changement. Ni ukuvuga impuzamashyirahamwe y'amashyaka aharanira impinduramatwara. Aya mashyaka yagira ngo afatanye mu guhindura politiki nziza yubaka igihugu kandi izana amahoro arambye. MLND imaze kubona ubwo bwumvikane bw'aya mashyaka atanu yakoze ibishoboka byose kugira ngo isenye ihuriro igamije guhuriza hamwe abahutu mu mugambi wo gutsemba abatutsi hakoreshwa uburyo bwinshi ariko ngiye kuvugamo bubiri. Uburyo bwa mbere MLND yakoresheje yashinze udushyaka dutandukanye twitwa ko twigenga nyamara atari byo igamije kugira ngo utwo dushyaka duto tuyifashe gusenya ibikorwa by'amashyaka nyayo ya opposition. Nibwo bahisbash MLND yashinze muri 1991 ishyaka ryitwaga PECO Parti Ecologique yayoborwaga na Dr Jean Baptiste Butera uvuka Ikibungo. Bashinga parerwa yayoborwaga na Augustine Mutamba yungirijwe na Augustine Semucyo bombi bavuka muri Kigali ngari. Hakaba PADER yayoborwaga na Jean Baptiste Ntagungira na uvuka muri Kigali ngari. Aya mashyaka atatu matoya yashinzwe na MLND nayo yigana ya mashyaka yandi navuze haruguru ashinga urugaga bise ngo ni urugaga rw'abambari ba perezida. Ni ukuvuga Perezida Habyarimana, urugaga rw'abambari ba perezida.
nyuma yabwo haje gushingwa andi mashyaka atarabarirwaga muri urugaga rwa atatu maze kuvuga ariko byari bihuje gahunda n'imitekerereze naya mashyaka akurikira hari ishyaka ry'abagore ryitwaga MFBP ryayoborwaga na Nyirasafari Gaudence ukomoka ku Gisenyi wari n'umuyobozi mukuru wa ONAPO ishyaka ryitwaga PRD ryayoborwaga na Alex Nsabimana uvuka igitarama iryitwa Unisodec yayoborwaga na Celestine Mutabaruka uvuka ku Gikongoro aya mashyaka atatu mato yihuje na yandi atatu navuze abatandatu yose afatanya na MRND ubwo bayarindwi mu guhangana na ya yandi atanu navuze mbere iyo yaharaniraga ko kubikorwa bya demokarasi ari nayo dusangamo abanyapolitike twibuka none bishwe kubera kutemera umugambi wa Jenoside mu kunganira ayo mashyaka ku itariki 22 z'ukwa kabiri 1992 bamwe mu ntagondwa zari muri MRND bashinze CDR cyaka rya CDR riyoborwa na Martine Bucyana uvuka icyangugu yungirijwe na Theoneste Nahimana uvuka ku Gisenyi ayo mashyaka maze kuvuga yose ashamikiye kuri MRND hamwe na CDR bashinze icyo bise Alliance pour le renforcement démocratique no kuvuga ngo ni impuza mashyaka igamije kwimakaza demokarasi bishingwa ku itariki 12 z'ukwa 11 1992 uku kwezi kwa 11 1992 kwabayemo ibikorwa bibi cyane kuko murumva icyo kintu cyo kugira ngo amashyaka y'intagondwa yibumbiye hamwe hanyuma nyuma y'iminsi 5 nibwo Habyarimana yagiye mu Ruhengeri avuga ko atemera amasezerano y'amahoro yarusha kwa ayo masezerano yari bishwangi by'impapuro ku igihe cye n'ikigera azakora ku ntera amwe maze bakamanuka nyuma y'ikindi cyumweru muri uku kwezi Léon Mugesera umwe mu bajyanama bakuru wa MRND ajya ku Gisenyi guhamagarira abaturage kwica abatutsi bakabata muri Nyabarongo murumva mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa gahunda ibayemo 1992 irihuriro rya Alliance pour le renforcement démocratique ryagize uruhare runini cyane mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside igamije kumaraho abatutsi haba muri za mitingi bakoreshaga no mu matangazo bageneraga abayoboke bayo ndetse no gutoranya abasore bagombaga kujya mu myitozo mu bigo bya gisirikare no guhabwa intwaro zo gukoresha muri Jenoside iyo babaga barangije iyo myitozo ubwo nibwo buryo bwa mbere MRND yakoresheje bwo gushyiraho andi mashyaka ayifasha uburyo bwa kabiri MRND yakoresheje mu gusenya demokarasi no kwigisha ingengabitekerezo ya Jenoside no gushinga ikiswe Hutu Power mu mashyaka bitangirira muri za mitingi cyane cyane ebyiri zabereye kuri stade Nyamirambo yabaye ku itariki 7 z'ukwa mbere 1993 ni yabaye ku itariki 23 z'ukwa 10 1993 muri imitingi yo ku itariki ya 7 z'ukwa mbere 1993 hamaganwe ku buryo bweruye imishyikirano y'amahoro yarusha bavuga ko MRND nabo bafatanyije batazemera iyo mishyikirano bakanamagana ku buryo bweruye uwari uyoboye intumwa z'u Rwanda mu mishyikirano y'amahoro ministre w'ubanyi n'amahanga Boniface Ngurinzira wari mu ishyaka rya MDR bakamwita umugambanyi yewe bakanavuga ko agurisha igihugu bamuhimba izina ry'agashinyaguro rya ngurisha igihugu nta kindi ministre Ngurinzira yazizwaga uretse gusa kuba aharanira amahoro no kutemera umugambi wa Jenoside wabibwaga na MRND n'abambari bayo nyakwigendera ministre Ngurinzira nawe ari mu banyapolitike twibuka uyu munsi iyi mitingi ya MRND maze kubabwira yari yanatumiwemo ishyaka rya CDR rihagarariwe na Stanislas Simbizi wari president w'urubyiruko rwa CDR impuzamugambi ku rwego rw'igihugu yewe muri mwaka wa 1993 hari baruwa nafashe rwose ingero nke cyane hari baruwa yo ku itariki ya mbere Kamena 1993 yanditswe n'abagosora ngibutse ko bagosora nawe yari mu itsinda rya guverinoma ryajyaga mu mishyikirano yarusha iyi baruwa y'abagosora yanditse afatanyije na Runyinya barabwiriza wari umujyanama wa perezida wa Repubulika mu bya politiki
bayandika bayandikiye ministre nguri nzira nkuba ruyoboye intumwa z'u Rwanda za guverinoma y'u Rwanda mu mishyikirano y'amahoro bakamubwira iki bakamubwira ko mu gihe cyose yemera mu izina rya guverinoma ko FPL inkotanyi igomba guhabwa imyanya muri guverinoma ihuriho n'amashyaka atavuga rumwe na MRND ndetse akanemera ko ningabo z'igihugu zihuzwa zihakajyamo n'izivuye muri FPL inkotanyi ko igihe bimeze gutyo ubwo batazabyemera ko bazamurwanya nubwo bazabajyanye arusha ikindi cyabaye mu bukangurambaga bwa genocide bunyujijwe amashyaka ya politique noneho n'inteko ishinga amategeko abadepite ba MRND bahawe amabwiriza yo kujya muri za prefegitura bakomokamo gukangurira ikorwa rya genocide no kwica abanyapolitike badashyigikiye uwo mugambi ndabaho urugero muri prefegitura Butare depite witwa Garona baravuga ukomoka muri komine Kigembe na depite Bernadette Mukarurangwa ukomoka muri komine Nora bakoresheje inama ku itariki 8 z'ukwa gatatu igihumbi 1992 muri komine ya Kigembe segiteri ya Kigali noneho baravuga bari wiyobora asaba abari aho bose ngiye kubivuga mu magambo ye abasaba gufata imipanga imiheto n'amacumu bagatangira bagahiga abatari muri MRND bose badakangwa n'amaduka n'amamodoka uyu ni amagambo ya depite baravuga uri uhabwira abaturage murumva arababwira gufata imipanga turi muri 1992 muri genocide abo badepite bombi maze kubabwira bagize uruhare runini cyane mu kuyobora genocide muri prefecture ya Butare cyane cyane mwizi komine bavukagamo Kigembe na Ndora umunyamabanga mukuru bwa MRND nabwo bwasohoye izindi nyandiko zerekana ko iryo shyaka ryari ku butegetsi ryari rino mu mugambi wa genocide urugero ni igihe Léon Mugesera muri 1992 mu kwezi kwa 11 avugira ijambo rye ku kabaya ahamagarira kwica abatutsi vuba babanyujije iy'ubusamo muri Nyabarongo ibyo bamaze kubimenyera wende icyo benshi batazi nuko icyo gihe ministeri y'ubutabera y'ubucamanza yari mu maboko y'ishyaka ryari muri opposition rya Parti Liberale none hiryo shyaka imiryango yaranye uburenganzira bwa muntu iryotsa igitutu basaba yuko Mugesera akurikiranwa kubera icyaha yakoze cyo guhamagarira abaturage kwica kandi koko nyeti ziratangira anyeti zitangiye MRND yasohoye itangazo risimwe n'amategeko umpatse rishyigikira Mugesera rivuga rityo ndavugamo duki itegeko nshinga rivuga ko uzaca intege ingabo z'u Rwanda mu gihe cy'intambara azahanishwa igihano cyo kwicwa ubu rero ministre mbonampeka arabirengaho akirirwa yiruka inyuma ya Mugesera rero ngo nafungwa ziruhusa Mugesera yakoze cyaha ki kuba yaravuze ko abanyagisenyi batazemera kuba ingaruzwa muheto nibyo bigomba gutuma acibwa umutwe utekereze banyakubahwa ishyaka riri ku butegetsi ishyaka rimwe rukumbi ry'abayobozi b'igihugu umuyoboke waryo mukuru agiye guhamagarira abaturage kwica kandi barabikoze noneho ubuyobozi bw'ishyaka buramushyigikiye ngo nta cyaha yakoze turi mu 1992 ubwo abaturage bari gukora iki kintu naboretse kwica nyine igihe MRND ibabwiye gutyo aho genocide itangiriye abanyapolitike babi babaye ku isonga yo kwamamaza ikorwa ryayo bifashishije uburyo bwose bushoboka harimo n'itangazamakuru rya leta nirwo rugero ni ngiye kubaha cyane cyane Radio Rwanda hari itangazo MRND yasohoye ku itariki 23 z'ukwa 4 igihumbi 1994 noneho turi muri genocide hagati 23 z'ukwa 4 1994 iryo ritangazo rya MRND ryashyigikiraga ibikorwa by'interahamwe basaba ko Radio Rwanda ndetse na RTLM zibinyuzaho ryavugaga ibingibi bikurikira nafashe mu bikeye ubuyobozi bwa MRND burashimira urubyiruko rwa MRND rurashimira interahamwe n'abagize komite y'interahamwe mu rwego rw'igihugu ukuntu bakomeje gufatanya n'abaturage gutera inkunga ingabo z'igihugu bakumira umwanzi ukomeje kwemeza ko icyagamije ari ugutsemba abanyarwanda bose imigambi mibisha ya FPR n'iterabwoba ryayo
ntibigomba gucura intege urubyiruko rwacu ku mugambi mwiza rwiyemeje wo kubumbatira umutekano baharanira amahoro n'ituze mu baturarwanda bose. Gutahura no kwamagana umwanzi aho ari hose ni ngombwa. Banyacyubahiro, hano murumva ko turi muri Jenoside hagati, umwanzi uvugwa ni umututsi, undi mwanzi uvugwa ni umunyapolitike urwanya Jenoside uhisha umututsi cyangwa umurengera. Urundi rugero ni ikiganiro nanone cyabaye mu kwezi kwa kane muri Jenoside hagati ku itariki 21 z'ukwa kane 1994 kinyura kuri Radio Rwanda, kiyobowe n'umunyamakuru Jean Baptiste Bamwanga. Yari yatumye abanyapolitike bahagarariyemo amashyaka menshi, ariko amashyaka y'intagondwa ni igice cya kindi cyaho tupawe nababwiye. MRND yari ihagarariwe na Vice Perezida wayo Edouard Karemera, PSD ihagarariwe na Sengiyumva Rafiki, PR ihagarariwe na Stanislas Mbonampeka, kitabirwa kandi ku ruhande rwa MDR na Mbonyumutwa Shingiro wari umuyobozi mukuru w'ibiro bya Minisitiri w'Intebe Yohani Kambanda. Uyu Mbonampeka nubwo mwumvise ko muri 1992 yari yatangiye gukurikirana Léon Mugesera, ariko guhera muri 1993 yagiye mu gice cya Power na wajya mu bayoboye Jenoside kwari kugira ngo atagira abagira confusion y'uwariwe. Muri 1994 rero niyo wari muri Power yitabira iki kiganiro havugiwemo ibiki. Umunyamakuru wa Mwanga yatangiye abaza abatumirwa be icyo bavuga ku makuru atangazwa na Radio Muhabura ivuga ko FPR ngo itica abasivile, Kongo ngo niba mvuga ibye Kongo ihanganye gusa n'ingabo za leta n'interahamwe, ubwo kwari kugira ngo babone uko bahara bika FPR inkotanyi murabyumva. Karemera niwe watangiye avuga ko icyo ari ikinyoma, avuga ko ngo FPR yishe abasivile barimo abanyapolitike nka Emmanuel Gapyisi, Felicien Gatabazi na Bucyana Martine. Nyamara abanyapolitike mu z'urupfu bapfuyemo, Gatabazi we yewe hari na nketi hari yaratangijwe n'ubushinjacyaha bwa Kigali bwerekana uburyo ari gendarume ubwayo yamwishe, anketi irahari. Martine Bucyana nawe muzi ko yishwe n'abantu ibutare imbazi, ariko ubwo bwicanyi baro barabyereka kuri FPR inkotanyi idafite ahuriye nabyo. Noneho mu icyo kiganiro Mbonampeka wari uhagarariye PR Power na Rafiki wari uhagarariye PSD Power batsindagira ko umwanzi w'abanyarwanda ari umututsi, ko nta nterahamwe zihari mu gihugu, ko ababivuga batyo ari abashaka guteranya abahutu. Noneho ubwo mu gusoza, ni ikiganiro cyamaze amasaha atatu kirekire cyane, ariko abaturage baracyumvaga kuko muzi ko Radio Rwanda yari imwe uretse iyo na eritere muri zo nyine zari zihari zungaga. Mu gusoza rero ikiganiro bavuga ibingibi Bamwanga nk'umunyamakuru ati: nagira ngo mbamenyeshe ko umututsi aramutse ageze ku butegetsi atazigera aburekurira na rimwe umuhutu, ko ahubwo azaburaga undi mututsi. Murabizi ko Kayibanda yavuye ku butegetsi ntabusigira umwana we, na Habyarimana umaze gupfa ntiyasimbuwe n'umwana we. Mu mitegekere y'abahutu ubwabyo harimo demokarasi, ariko niba abatutsi bagarutse ku butegetsi demokarasi tuzaba tuyisezeyeho. Ikiganiro gisozwa gutyo. Impamvu nafashe urugero kuri icyo kiganiro mu kwerekana uruhare rw'amashyaka muri Jenoside nuko cyari cyateguriwe kunganira guverinoma y'abatabazi yari yahagurutse yagiye gushishikariza abahutu mu majyepfo no mu burengerazuba kwica abatutsi, kwari kugira ngo babyihutishe. Icyo gihe ku iyo tariki 21 z'ukwa kane nibutse ko Perezida Sindi kubwabo na Kambanda bari Butare no ku Gikongoro. Minisitiri Rezeri n'itegeka w'itangazamakuru we yari yoherejwe havuka ku Kibuye hamwe na mugenzi we Emmanuel Ndindabahizi wari minisitiri w'imari. Augustin Ngirabatware wari minisitiri w'igenamigambi yari yoherejwe ku Gisenyi muri ubwo bukangurambaga. Kariste Nzabonimana minisitiri w'amashyirahamwe n'urubyiruko uyoherejwe ku Gitarama. Ni ingero mfashe kugiye guverinoma yari yahagurutse kujya gushishikariza ikorwa rya Jenoside cyane cyane mu majyepfo, kuko mu majyepfo bari bataritabira ubwicanyi ku buryo burambuye. Ikiganiro cy'amashyaka kuri radio nuko kohereza abaminisitire bwari uburyo bwo kugira ngo bajye kubwira abaturage ko kwica umututsi n'umuhutu urwanya Jenoside bigomba kwihutishwa. Ku mugoroba kuri iyo tariki 21 z'ukwa kane 1994 murumva ko habayeho ibintu byinshi. Ku mugoroba minisitiri w'intebe ubwe Jean Kambanda avuye gukongeza iwabo Butare ndetse no ku Gikongoro yaje kuri Radio Rwanda ahavugira ijambo.
yishimira uburyo abaturage bakomeje kurwanya umwanzi. Kurwanya umwanzi ubwo no kuva no gukora genocide. Asaba abantu bose batarabikora cyane cyane baburugumestre ko bagomba gushyiramo imbaraga. Ati ntituzigera duhunga na rimwe ahubwo tuzashikama turwana intambara dutsinde umwanzi duhereye kutwihishemo. Hano kuvuga ko n'ababurugumestre bagomba kwicwa harababurugumestre bakeya bari bakihanyanyaza batabyemera nabo barabica. Nabangero hari burugumestre Nyagasaza wa komine Ntyazo, burugumestre Gisagara wa komine Nyabisindu, burugumestre Ndagijimana Kristo wa komine Mugina, aba bose babishe kuri Ndagijimana babishe kuri 19 z'ukwa kane ariko abandi babishe kuri aya matariki. Uburyo bwo kwerekana ko nuri ku butegetsi no mu nzego zibanze utitabira umugambi wa genocide nawe yicwa. Mu gihe cya genocide uyu munyamakuru bamwanga yatanze ibiganiro hafi buri munsi ashishikariza icwa ry'abatutsi harimo urugero rw'icyo maze kubaha ariko reka mbahe izindi byiri. Hari ikiganiro yatanze nanone ari kumwe na Frodwari Karamira wo muri MDR Power ku itariki 12 z'ukwa kane 1994 bashishikariza abarwanashyaka bose ba MDR ndetse n'abaturage bose muri rusange gufatanya n'ingabo z'u Rwanda bakavuga ko intambara atari igice kimwe cy'abaturage ahubwo igomba gukwira mu gihugu cyose ko kandi umwanzi aho ari hose bagomba kumushaka kuko umwanzi atari ku rugamba gusa ahubwo no mu gihugu imbere ahari ubwo kwari ukuvuga abatutsi bakiri muri za kiliziya bari mu ngo n'ahandi bataravumburwa. Itariki 17 z'ukwa kane 1994 nanone bamwanga yarongeye atumira Karamira basaba yuko abaturage bagomba kujya gusaka ahantu hose mu ngo z'abantu bagashaka umwanzi uwo ari we wese ni ukuvuga umututsi kandi ngo bagashakisha n'intwaro umwanzi akoresha. Mu gusoza ikiganiro uwo munyamakuru bamwanga yunganiye Karamira avuga ko n'impunzi z'abatutsi ziri muri za kiliziya zifite intwaro ko kandi hari muri izo mpunzi harimo abasirikare ba FPR babihishemo ko abaturage bagomba kuba ariho baheraho uze ko impunzi zari ziri muri za kiliziya mu nsengero hano bazigabije interahamwe n'abasirikare bavuga ko zifite intwaro kandi ko atari abasivile ngo ari abasirikare ba FPR. Nyakubahwa Perezida wa Sena n'abanyacyubahiro mwese ikibi gikomeje kugaragarana n'ubu nyuma y'imyaka 27 genocide yakorewe abatutsi yagaritswe ni ukubona hari bamwe biyita abanyapolitike cyane cyane abakorera mu mahanga bataravana isomo kuri aya mateka mabi mvuze mu nshamake kandi ibyo babitangiye genocide ikimara guhagarikwa. Aba genocide bari bakimara guhunga igihugu batsinzwe bibeshye ko bashobora gukoresha politike bagahita bagaruka ku butegetsi ndetse n'ubwicanyi bakoze ntibabubazwe batangiriye ku ishyaka bise RDR ari naryo ryabanjirije utundi dutsiko twagiye tuvuka twiyita amashyaka tukagenda tuzima buhoro buhoro hakaba hari n'utundi tugihanyanyaza ubu ngubu. Ingengabitekerezo ya RDR ntaho itaniye na genocide ubwayo haba mu nyandiko zayo haba mu biganiro mbwirwaruhame iryo shyaka ryagiye ritanga ntabwo bigeze bemera genocide yakorewe abatutsi bavugaga ko habayeho ubwicanyi bw'amoko yose kandi intandaro y'ubwo bwicanyi bakayegeka kuri FPR Inkotanyi bakavuga ko ariwe hanuye indege noneho ubwicanyi bugaterwa n'iyo ndege. Uwo murongo ngenderwaho wa RDR yawutangaje mu nyandiko yasohoye kenshi inshuro zitandukanye yise umurage w'amateka ipfobya rya genocide yakorewe abatutsi ririho rikorwa ubu ngubu rinyuzwa ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube n'ahandi no mu banditsi bamwe barimo n'abanyamahanga bajudireva Mikaela Long n'abandi tubisanga neza neza muri ibi bintu RDR yavugaga harimo ibiki reka nsome uduce twayo ni naho nsoreza. RDR ingingo yatangaga mu icyo yise umurage w'amateka n'inyandiko banditse kenshi bagenda bayivugurura bavugaga ibingibi. Urupfu rwa Perezida Habyarimana nabo bari kumwe rwiyongereye ku bundi bwicanyi bwa FPR Inkotanyi bwatumye abahutu bumva ko bagiye gushirira ku icumu umve ko barafata abahutu uko bishe birengera amoko yahise asubiranamo bivuze ko nta genocide amoko yose yaricanye intambara ikwira igihugu cyose
bivuze ko imwe nabwiraga mukanyi ko sindi kubgabo kambanda n'abaministre bagiye ahantu atandukanye iyo ari intambara bagiye kubwira abaturage kwica barabyita intambara abahutu biraye mu batutsi barabica nta guhitamo ku buryo bavuga ko abantu barenga 1500 bishwe ubwo inkotanyi nazo aho zanyuraga zagendaga zitsemba ikitwa umuhutu cyose nko muri byumba kigari kibungo n'ahandi amahanga yemeje ko mu Rwanda habaye itsemba bwoko ry'abatutsi ariko akibagirwa ko abahutu nabo bapfuye ari benshi ndetse kurusha abatutsi RDR irongera kwamagana itsemba bwoko ryakorewe abatutsi iramagana ikomeje itsemba bwoko ryakorewe abahutu kandi iryo tsemba bwoko rikaba rigikomeza RDR yamaganye FPR icuruza itsemba bwoko yishakira inyungu zayo bwite aho guharanira icyagaruro bwinge mu banyarwanda twibutse ko FPR yahimbwe n'abana b'abatutsi bahunze mu 59 bagamije kwisubiza ubutegetsi bambuwe na revolution yabaye uwo mwaka bahunzemo iyo bawe n'abahutu muri uko gushaka gufata ubutegetsi FPR ikaba ifite imigambi yo gutsemba abahutu ihereye kuba ingenzi cyane cyane abize kuko idashobora kubategekana igihugu ngo bayemerere uko kurimbura abahutu bagasigaza bake batize bo kubahingira no kubakoresha imirimo y'uburetwa nka mbere ya 59 binagaragarira cyane ku bantu batahutse abize bose barishwa nahisemo gufata urugero rw'iri shyaka ryashinzwe Jenoside igihagarikwa mu kubera ku buryo abo banyapolitike bari bafite ingengabitekerezo yakoze Jenoside ubwayo banayikomeje Jenoside igihagarikwa ndetse na n'ubu nyuma y'imyaka aba bantu bakaba kikwibiba mu rubyiruko aho bari hirya no hino ntibitangaje no kubona urubyiruko rumwe na rumwe rwigishwa n'aba rujya ku mbuga nkoranyambaga rugakwiza ibi binyoma numva ko ibi binyoma duhura nabyo ni gahunda ya politike yashyizweho n'abanyapolitike babi bakoze Jenoside kugira ngo bakomeze ipfobya n'ihakana rya Jenoside yakorewe abatutsi bateguye iyi myumvire yo kugoreka amateka gupfobya no guhakana Jenoside yakorewe abatutsi no gukwiza ibinyoma baharabika FPR inkotanyi ihagaritse Jenoside ni nabyo tubona ubu ngubu bigatungura bamwe batazi ko ari ikintu kirekire kiri muri gahunda ya Jenoside yakorewe abatutsi n'ipfobya ryayo ni gahunda ndende dukomeze gufatanya gushyigikira politike nziza u Rwanda rufite irangajwe imbere na FPR inkotanyi na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame n'indi mitwe ya politiki bafatanyije kubaka igihugu kuko nibwo buryo bwonyine bwo kurinda urubyiruko rw'u Rwanda kuzagwa mu mutego nk'uwagejeje u Rwanda kuri Jenoside yakorewe abatutsi dukomeze twibuke twiyubaka ndabashimiye murakoze.